babona ariko ntibazitegeka babona eh kandi bana kumva banatega amatwi ntibumve ubwo bumuga bakabukira bakaba basigaye babona kuko nubwo hari ubumuga bw'amaso y'umubiri ariko Yesu we yaratubwiye ati ntimugatinye kica umubiri ahubwo mutinye kica ubugingo ubwo rero Eliya hari rwamagana ubwo turamuramukije n'umudamu we rwose mperutse kubona umudamu we rwose nageze mu rugo ndamubona ya bagubwe neza rero bose abakunzi bacu bari hirya uyu munsi hari ijambo ryakomeje kungaruka hahirwa abafite uwiteka aho imana yabo iryo jambo ryagiye umutabazi kandebe gatoya mufite uwiteka iryo jambo kandebe wenda nduva ari muri Zaburi ya 33 gutyo nanjye nubariho bari muri Zaburi ya 33 Zaburi ya 33 12 ngo hahirwe ishyanga rifite Uwiteka ho Imana yaryo ubwoko yitoranirije kuba umwandu we buburiya rero hari ijambo rikunze guteza urujijo abantu benshi nyine kandi abashaka kugoreka ubutumwa bwiza nabo bakaryitwaza kuki musenga Imana ya Isirayeli kuki musenga Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo ntimusenga Imana z'abakurambere bacu natwe bazi kibugo niba ari kibugo ari nsinzi kubera iki izo mana z'abanyamahanga mwamuzana mu bantu akarira akomeje kuza gatekereza gaza hahirwa ishyanga rifite Uwiteka ho Imana yaryo Imana ishimwe ko iryo shyanga rifite Imana yaryo nk'Uwiteka iki kintu kirakomeye kuko iki kintu kirakomeye kuko abo bandi bavuga ntabwo ari Uwiteka kuko aho batandukaniye iyi rapfa zirapfa izo zindi zirapfa naye Imana ya kibogo iri kibogo ari ari kibogo ariho mu mwuka wakurambira ubu rero uwo utarahoze ari umwuka akaza kuba umwuka nyuma umwuka uvuka ntabwo ubundi uwo ni umwuka nyine w'umuntu ariko umwuka uhoraho Uwiteka ubeshaho ibiremwa byose wahozeho akavaho mbere y'ibi bitangiriro ritari ryabaho akaba we yari ariho uwo ni we Uwiteka nyine niyo mpamvu ariwe twebwe dukorera kuko yitwa Uwiteka nyine kuko ahoraho niyo mpamvu rero iyo abantu bavuze ngo ni Imana ya Isaka Aburahamu na Yakobo no ubundi nibyo kandi nikwiye gukorerwa mfite impamvu yabyo bivuze kubera iki ariyo ikwiye gukorerwa nuko batazi icyo Aburahamu na Isaka na Yakobo bisobanuye noneho bagahita bumva ari Imana yabariya nyine batuye hakurya hariya nicyo kibazo kuko batazi icyo Aburahamu Isaka na Yakobo basobanuye bagahita bumva rero bari abagabo batuye hakurya babera uyu munsi urazana ibisobanuro bya Aburahamu Isaka na Yakobo rwose nicyo ndibuza Jero uyu muntu uri kumukurikira neza ndi kumukurikira hari ukuntu azanye ibintu hari ukuntu azanye ibintu rwose asa n'ushaka gusesengura asa n'ushaka gusesengura cyangwa se asa n'ushaka gusobanura Aburahamu icyo bivuze Isaka icyo bivuze Yakobo icyo bivuze ibintu hari ukuntu uri kubyumva Jero nk'uko yarabivuze nanjye ndabyumva yuko Imana yacu nyine ni Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo bitewe n'uko
hari abantu yabande kwigaragariza aha kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo isezerano rya kera ryari igicucu cy'ibyiza twendaga kuzabona ariko ndumva yuko ababitekereza gutyo yenda bahora muri icyo gicucu ariko noneho icyo gicucu inyegamo yavuyeho no kuvuga ngo Isiraheli yabanje kuba umwandu cyangwa se kuba itorero ry'Imana niko navuga nubwo itorero tubona ko ryavutse Yesu Kristo aje ariko no kuvuga ngo mu kiragano cya kera Isiraheli yafatwaga nka eshantiyo cyangwa se nka sampo y'itorero ry'Imana harakaruvuze nkumva kabiri yavuze ati Imana ni Imana ya Abrahamu Isaka na Yakobo kubera yuko abandi bo bantu yabanje kwigaragariza nk'Imana nyamana yego kandi igasiga ibimenyetso bifatika igatanga ibihamya isi yose ikabibona buriya hari ibintu bishobora kuvugwa ariko bikavugwa mu buryo bufifitse ibintu bidafite gihamya bese ibintu by'ibihimbano namwe murabyumva ariko nanone hakaba ikintu kitabasha guhinyuzwa ntago cyabashwa guhinyuzwa kubera ko niba bavuga Isaka nuko aba yarabayeho ntago ari umugani baciye Yakobo niba bamuvuza akaba ari we wahindutse Isiraheli abaharagaragara n'ababayeho muri iyo generasiyo bahari n'abami bategetse icyo gihe bahari kuko amateka arazwi no kuvuga ngo amateka bazwi biba bizwi yuko yarafite sebukwe izina rye rizwi aha akagira abarongora bavindimwe amazina yabazwi no kuvuga ngo si ikintu Imana yacu yo hari abantu yagiye yigaragariza ku buryo atari ibintu biri vague cyangwa si ibintu biri mu cyuko bigaragara aha urumva rero nicyo gituma iyo buryo iyo tuvuze Imana ya Aburahamu tuba tuzi icyo tuvuze ego buri yaraza kubidusobanurira neza kuko ndumva ari ushaka kubicukumbura cyane bo hari Imana rero yahozeho Imana yahozeho mbere na mbere kandi Imana ifite nabo yigaragarije nanone mbere na mbere ego icyo kintu wakivuze ushingiye kuki uvuga uti abantu batazi Aburahamu batazi Yakobo batazi ariko sinza abantu impamvu batajya bibaza impamvu atari Imana ya Noa kuki titwa Imana ya Noa ngo yitwe yaberi abo sabera se babayeho mbere ako kana kuki titwa Imana ya Enoko Imana ya Eliya cyangwa ya Dawidi cyangwa ngo yitwe yandi ako bakavuga ngo ni Imana ya Aburahamu Isaka na Yakobo kuki atari Imana ya Adamu yego ariwe wabirira ariwe wabirira wabayeho ahubwo ikitwa Imana ya Aburahamu Isaka na Yakobo ubundi ayo magambo afite icyo asobanuye Aburahamu nawe ubwe ntiyitwaga Aburahamu urabyibuka ko atitwaga Aburahamu yitwaga Aburahamu yari Aburahamu na Sara nawe hari uko yitwaga iryo zina yari mwise Imana yari mwise imaze kumwigaragariza kumwibonekeza cyangwa kumubonekera ruba ngo abandi bantu bose bari barabayeho bari bafite uburyo bumva Imana ubundi nkunda ijambo Paulo yandikiye Abaroma mu gice cya mbere abwira abantu ukunda Imana ariyo yihishuye ubwayo ikereka abantu wenda reka amasomo ikereka abantu ubumana bwayo ngo ariko habe no kwishima habe no kwimenya ndashaka guhera rero nerekana ko Aburahamu ari we watangiye kwishima aricyo cyatumye yitwa Imana ya Aburahamu ekanze aravuga ngo igice cya mbere uhere ku murongo wa 18 aravuga ngo umujinya w'Imana uhishurwa mu ijuru ubyukirijwe ubugome no gukiranirwa by'abantu byose bashikamiza ukuri gukiranirwa kwabo kuko bigaragara ko bazi Imana Imana akaba ariyo ubwayo yabahishuriye ubwo bwenge kuko ibitaboneka byayo ari byo bubasha bwayo buhoraho n'ubumana bwayo bigaragara neza uhereye ku kuremwa kw'isi bigaragazwa n'ibyo yaremye kugira ngo batagira icyo kwireguza
kuko ngo bamenye imana batayubahirije nk'imana habe no kwishima ahubwo bahinduka ibigwari abibwira bitagira umumaro maze imitima yabo yibirimarima icura umwijima bisa abanyabwenge bahinduka bapfa maze ubwiza bw'imana idapfa babuhindura ibishushanyo by'abantu bapfa n'iby'ibiguruka n'iby'igenza amagurane n'iby'ibikuruka icyo cyatumye imana ibareka ngo barari bakurikize iby'imitima yabo irarikiye bakore biteye isoni bonona n'imibiri yabo amen urumva mu byukuri guhera mu ntangiriro imana yari yerekanye ariko uko yiyerekanye ngo abantu ntibayishima habe no kuyitekereza kubera ko ibitagaragara byayo nibyo yihishuriyemo uva ngo uwabaza umuntu aho ijuru ryaturutse aho iki kirere cyaturutse ntiyahabona uwabaza umuntu aho umuntu ubwe yaturutse urumujya numva abantu bavuga ngo yaturutse kunguge n'icyo nagaseka nkenda gupfa ngo kunguge kunguge iyo nguge se kwita kiba umuntu byagenze gute yaje guhagarara gute kujya mu ndiyo bihagaritse yego ndiyo bihagaritse urumva ibyo byose ni ubwenge bw'ubupfu bwahindutse ubupfu kubera ko banze kuramya imana no kwishima ubwenge bwabo bwabaye birimarima biha gukoresha imibiri yabo bitagira umumaro ububasha bw'ubumana bwayo ibyo bitagaragara bwabahishuriye ubumana bwayo ariko habe no kwishima ngo habe no kuyimenya kubera iki ibitagaragara bavuga ngo umuntu ajya yibaza ubundi yaturutse he ise isi yaturutse he ijuru ryaturutse he amazi yaturutse he ibintu byose none ngo bigaragazwa n'ibyo yaremye rero ibitagaragara bya ububasha bwayo bigaragazwa n'ibyo yaremye ubundi umuntu yari akwiye gushima imana ahereye kuri ibyo ngibyo ahereye kureba ijuru akareba isi akareba ibiriho ariko ngubwo bayimenye rero kuko bigaragaza ko yabimenyekanishije iciye muri ibyo ariko ngo ntibayimenye habe no kwishima habe no kuyiramya uhereye ako aho hantu rero urumva ko imana yigerekanye mbere uhereye kera kose ariko umuntu wayimenye akayubahiriza bwa mbere ku buryo yatumye ivuga nanjye nziyita imana ya Aburahamu na Aburahamu gute ubundi kumenya imana ni ukwizera ni ukwizera noneho kwizera kwa Aburahamu kuki ubundi bavuga ngo kwizera kwa Aburahamu kuki dufite kwizera kwa Aburahamu bakavuga ngo abizera nka Aburahamu Aburahamu ibintu byamubayeho ntibyabaye kuri Noa nubwo nawe yizeye ntibyabaye Aburahamu ndamukunda cyane baramubwiye ngo haguruka uve mu gihugu kiwanyu mu bigirwamana bya so tera ugende nzakwereka igihugu uzaturamo noneho Aburahamu ahantu yabereye umuntu udasanzwe nuko yabonye imana nkuzambara umubiri yabonye imana Aburahamu nicyo atandukanye yibona abandi bantu bose yabonye imana nkuzambara umubiri Yesu hari ibintu avuga abantu bakabigira imikino yavuze ngo Aburahamu yabonye umunsi wanjye umwe aranezerwa atandukanye n'abandi bantu bose Aburahamu niwe muntu wabonye imana yambaye umubiri mbere ngo yabonye umunsi umwe wa Kristo ngo aranezerwa urumva ibyo bisanzwe niyo bisanzwe uyabonye imana umunsi umwe niyo mpamvu yasavuga ngo Aburahamu ariho atarabaho ndiho ariko Aburahamu noneho ikibigaragaza yabonye imana niyo mpamvu bamubwira ngo bamuhaye umudugudu ngo bamubwiye ngo najye mu gihugu aho kugira ngo abone igihugu ngo abone umudugudu uwo imana yubatse ku mfatiro irawurema uratekereza ibyo bintu umuntu aguhaye gakondo aho ati ngwino nkuvanye mu gihugu dore ngaho ngaho nkujyanye aho kugira ngo ubone aho hantu akujyanye ukabona ahandi urumva Aburahamu impamvu imana yitwa imana ya Aburahamu gadi nawe turamwakiriye asanzwe tuvuga impamvu tuvuga imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo tutavuga imana ya Noa werekanda tuvuga bawundi warya wari wavuze umunyarwanda kibogo na gihanga na giki izo nazo ngo ni imana z'inyarwanda impamvu tudasenga imana z'inyarwanda narimo tuvuga rero dusobanura impamvu ari imana
yaburahamu koko na aho rero aze kuhafatira naye ndimo sobanura impamvu ari imana yaburahamu na isaka na yakobo nawe aze gufatira aho rekabanze asuhuze n'abatwumva kugira ngo shalom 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 urumva rero imana yaburahamu ni imana yambaye umubiri yabonye aburahamu niwe muntu wa mbere wabonye imana yambara umubiri nicyo gituma imana yitwa imana ya aburahamu yabonye imana yambaye umubiri kandi abona imana uziko ariyo mpamvu Yesu nyine yavuze ati aburahamu yabonye umunsi wanjye aranezerwa yabonye imana izambara umubiri ibyo bintu biratangaje kubona umuntu ari mu isezerano rya kera ahana ibintu bidatekerezwa ariko akabona imana yambaye umubiri kuko uribuka ko n'abamarayika baza kumusura baza bamuzana inkuru yuko zabyara Isaka bamuzana inkuru z'uko zabyara Isaka ngo yabonye abamarayika ahita yiruka arakimirana ajya mu ntuzo abaga ikimasa arababwira ati ntago muvuha mutampaye mugi ahubwo ati murampa umugisha yababwiwe niki kwizera niwumva kwizera kwa Aburahamu ni igitangaza ni ibintu bidasanzwe urumva impamvu imana yitwa imana nuko yayibonye yambaye umubiri kandi koko natwe imana dusenga wa mugani wa Gadi n'ubuvuga ngo imana yange yitwa Yesu Kristo ni imana ya Aburahamu yari Yesu Kristo kuko yayibonye yambaye umubiri ariko rero tugize n'amahirwe nyine twaharaza twaha rwose hari ukuntu ndi bumubaze none neza uko imana yakoreye cyangwa se yavutse isakorera ni imana ntarigera numva ngo yigaragarize umuntu yego zarabitubwira niba hari ahantu abizi haba muri Korani cyangwa se no muri hadisi wenda iyo imana yanditse mu ibyo bitabo ahantu yigaragarije nkuko turi ego ari gusobanura ukuntu yitwa imana ya Aburahamu kuko yigaragaje yambaye umubiri ese muri ibyo bitabo hari ahantu imana imana yindi reka nyiti yindi kuko bo ntibemera iyo ya Aburahamu ya Isaka na Yakobo yambara umubiri yambara umubiri haraho wabuzi yigeze kwigaragaza bakayibone haba yaba Muhammadi ya ariko se hari nundi na undi harya umuhanuzi sumwe gusa mu idini rya rya gakondo numwe gusa umuhanuzi numwe gusa usozera mu gihe muri bibiliya abahanuzi batagira ingano niwe musozo niwe musozo ariko harabamubanjirije benshi harabamubanjirije benshi ariko niwe musozo hanyuma se ariko icyo sicyo kibazo ikibazo nicyo kintu uvuze kwiyerekana kuko ikibazo umuntu yagize ni kugwamo sisiko musije tuvuga kugwamo kugwirirwamo kwinjirwamo n'umwijima wo kutamenya Imana nicyo kibazo Adamu yagize urumva iyo nibwira yuko iyo Adamu ataza gucumura buhoro buhoro Imana yari kugenda imwimenyekanisha buhoro buhoro yari kugenda ayimenya kuko ntabwo yarayizi kuko yari kuba yizi ikinyuma cy'umwazi ntabwo cyari kumuhitana kuba cyaramuhitanye ni bigaragaza uburyo atarazi Imana na ubwe intego rero y'Imana yo kurema ibintu n'umuntu yashaka kubyimenyekanishirizamo cyangwa kubinyuramo kugira ngo yimenyekanishe umuntu rero amaze kugwa kuko target y'Imana mukuri target y'Imana ntabwo kwari ku ibintu bimenyekanisha kwari ku umuntu ayimenyekanisha impamvu Yesu yavuze ngo abafarisayo bamubwira ngo ariko se aba bantu urimo kumva ibyo bavuga Yesu arababwira ngo batavuza aba amabuye aravuga umva rero gukoresha amabuye na mabura kindi kuko intego y'Imana ni uko uwo muntu aba ari we wimenyekanisha
uzamura ishimwe ryayo numise ego azamura impamvu Aburahamu Imana yitwaga Imana ya Aburahamu agaragaza ko nuko ibindi biremwa abandi bantu ntabwo bayishimye nk'Imana kabone nubwo bayimenye Aburahamu we kuyimenya byatuma yishima niyo mpamvu yitwa Imana ya Aburahamu rero urumva yuko intego y'Imana nuko umuntu ari we yaba umuyoboro wo kunyurwamo n'ibimenyekanisha Imana byose umuntu rero amaze kunanirwa nta kundi Imana burya ntigitsindwa yavuga igigira option be buri gihe yahise ikoresha ibyaremwe ariko ubundi n'ukuri ibyaremwe ntabwo ariyo objectif objectif yari ku muntu ayimenyekanisha niyo mpamvu ni umuntu wayimenyekanishije ako kantu abantu batavuze amabuye aravuga ariko ubundi abantu nibo bagombye kuvuga urumva niyo mpamvu n'uwayimenyekanishije yaje ari umuntu nawe urumva Aburahamu rero burya arimo ibintu byinshi urabona muri Yesaya baravuga ngo izitwa Imana y'isi yose n'izina Aburahamu rigasobanura ngo sekuruza w'amahanga yose urumva byose urabona hejuru yabyo hagaruka Imana ni ukuvuga ngo Aburahamu atwereka ubwami bw'Imana atwereka n'igishushanyo cy'inkomoko y'umwuzuro w'Imana ku isi kuko nibi izitwa Imana y'isi yose Aburahamu akitwa sekuruza w'amahanga urumva yuko Aburahamu Danieli mu Giswahili ni we wamuvuga neza Danieli ngo alionaga mzee wa gani Danieli mzee wa siku uko Imana nayo ngo ibisa nkaho ari sekuruza wibi urayibona nuvuga ngo muri Aburahamu rero impamvu yitwa Imana ya Aburahamu nuko tubona Imana yitirirwa amahanga yose muri Aburahamu yitwa Imana y'amahanga yose muri Aburahamu none twakwegera imbere tukabona Aburahamu urabona mu Efeso baravuga ngo Kristo yatubereye ituro n'igitambo cy'Imana n'umubabwa uhumura neza Aburahamu kujya gutamba Isaka yarabaye nk'umutambyi agiye gutura Imana igitambo cy'ishimwe nyamara iyo dusomye aho mu Efeso watubwira ko Yesu yabaye igitambo cy'Imana urumva rero Aburahamu arimo kuduha ipica y'iyi Imana izitwa Imana y'isi yose Imana iba igitambo noneho wajya mu Baheburayo aho harantangaje ego avuze ngo Aburahamu yabonye umunsi wa Kristo aranezerwa ariko yawubonye ryari kuko tugiye mu bunyuguti tukanyuza no mu nyurabwenge nta hantu Aburahamu yigeze abona gutya abona Kristo avuze ngo yanezezwe nawe ariko hari ijambo mu mwanditsi w'Abaheburayo akoresha avuga ngo igihe impamvu atashidikanyije gutamba Isaka ngo niko yibwiye Imana ishobora yibwiye yaboneye Kristo mu mwuka kuko yibwiye kw'Imana ibasha kuzura abapfuye nyama kwizera hari naho Paulo bivuga neza mu Baroma avuga ngo ko yabonye itabonwa sinzi ntiyashidikanyishijwe no kutizera ahubwo ngo wasomye hari mu Efeso mu Baroma igice cya kane ndumva ari ku murongo wa 17 reka mpere kwa 16 ngo nicyo gituma byose biheshwa no kwizera ngo bibe iby'ubuntu iryo sezerano ribone uko rikomerezwa urubyaro rwose ngo nyamara si urw'abakomeza amategeko gusa ahubwo n'urwo bafite kwizera kwa Aburahamu ari we sogokuruza wa twese nk'uko byanditswe ngo nkugize sekuruza w'amahanga menshi
imbere y'iyo yizeye ariyo mana izura bapfuye ikita ibitariho ikita ibitariho nkaho ari ibiriho mese yaravugaga nyine gasa ni ibona ibitagaragara igasa naho ibibona yego Aburahamu rero nawe yagendeye muri uwo mujyo nuko ngo we nawe yabonye ibitariho mukwibwira bisaba Imana ibasha kuzura abapfuye kandi mu gihe cy'Aburahamu mukuri ntanu twumva koko umuntu umwe dukurikije amateka wanabaye twita umukiranutsi yabayeho n'imbere y'Aburahamu ho gato tubona Yobu Yobu nibyo yavugaga ati kuki titwa Imana ya Yobu ikitwa ya Aburahamu rero no mu gihe cya Yobu cyabano ubigi usubiye inyuma ntabwo tubona ikintu kitwa umuzuko ntabwo tubona ikintu kitwa umuzuko muri ibyo bihe bya mbere ya Aburahamu kugira ngo tuvuge ngo yenda Aburahamu ashobora kuba yakuye kwizera kuri icyo kintu cyabaye we hamujemo ihishurirwa mu kwibwira kwiwe cyuko Imana hirya yo kurema hirya yo gukora ibindi bitangaza ibasha kuzura n'ibyapfuye n'uwapfuye yamaze kuba umunyota kuko Aburahamu ntabwo yari kumwica gusa ngo amureke ngo ahite ajya gushingwa yari guhita atwika none kumva yuko no muri uwo munyota w'amagufa hashobora kuvamo Isaka nibyo urumva rero n'Imana ubwayo itamba Kristo yari iringiraga ko nubwo yamanuka muri profondere hariya ibasha kumuzamura urumva yuko nayo nk'Aburahamu Aburahamu nk'Imana nari yisi bitariho nk'ari biriho uko rero niko yabonye kuko yari yahawe isezerano ko azabona urubyaro yitwe sekuruza none aza guhishurirwa yuko muri uko kuzura niho azabonera urubyaro muri uko kuzura niho azabona urubyaro ngo none arishima sasa nicyo Yesu avuze ngo azabona umunsi wange yarabona ubonye aranezerwa n'uwe munsi wo kubyara kuko uri bukaburahamu abonye Isaka avutse hamubereye umunsi w'umunezero urumva none Aburahamu mwuka muri uko kwibwira yabonye muri Kristo wamubyariye urubyaro havamo amahanga azatuma yitwa sekuruza w'amahanga arishima noneho reka nongereho aka kantu urabona kubyara byari umunezero kuri Aburahamu yego ariko kandi uwo munezero mu buryo bufatika mu buryo bwa kimuntu yari kuvuga ati no none se Ishimayeli se wese namubyaye yego so umwana se kandi niwe wari mukuru bo ariko noneho Isaka yabyaye kuri uwo mukecuru nyine wari warapfuye wabugani ni ndakumva baroma bavuga ati abonye amaze gupfa uruva none uwo mwana waturutse muri icyo gitangaza ubwo yamujya yajyaga kumutamba yego erega burya Aburahamu yari yamaze kumutamba cyane byari byarangiye yamugaritse ku gicaniro n'inkota y'inkota agiye kumusogota n'umuriro uri tayari aho ngo umuriro uri tayari Aburahamu rwose yari yabonye ko byarangiye gusa nyine yizeraga ko ishobora no kuzura aha urumva ko urupfu rwo yari yamaze kurwakira urupfu rw'umwana we yari yamaze kurwakira noneho amugarurirwa nk'uzutse yego abona Yesu mu muzuko yego buriya Isaka wagiye ntabwo ari we wagarutse buriya Aburahamu buriya Aburahamu hari ikintu yabonye hari yego yabonye umunsi w'Imana aranezeze umwami kandi umunsi w'umwami nyine yego Yohana avuga nuwo nguwo hitureba noneho icyo uvuze n'ukuri reba noneho bigeze kukurawa Isaka ukuntu yafashwe kwanza higijweyo bari umuntu abe niho ariko navuga kandi bigizwayo nibahawe umurage abahawe impano niko bibivuga Isaka we aragwa bye byose urumva rero ko Aburahamu ntabwo yabashije kuraga Isaka buriya butaka kubera iki kuko nkuko yego yavuze we yabonaga ubundi butaka yego nibwo yamuraze niyo mpamvu mansobe bavuga ngo Aburahamu Isaka na Yakobo biberaga
mu mahema nyamara bafite igihugu barazwe oya gihe hari cyo numvise mahubwo biratsa mbonye impamvu bene Ishimaeli ari bo bashaka ubutaka baburwanirira mpaka yego bigarurire kabisa ubutaka kuko ugiye mu wa mugani wawe ugiye mu Paulo aganiriza abagalatia ufite avu atanga urugero rwa Isaka na Ismaeli buriya yafashe Isaka nako Ismaeli Hagari agaragaza ko ari bo bayuda ari bo bayuda nyine ko nibo batorwa n'amategeko so rero bo bari muri gakondo y'Ikanani cyane kandi saba yuda gusa urazi Paulo agaragaza ko hari abahawe amategeko ku bisate by'amabuye ariko akavuga ngo hari abandi bo iyo barimo gukora iby'amategeko babagaragaje yuko umurimo utegetswe n'amategeko wanditswe mu mitima yabo atari amategeko Imana yavuze muri Yeremia izandika mu mitima y'abizera burya mu kumenya icyiza n'ikibi kwa Adamu hari hamaze kwandikwa muri we yego amategeko kuko yaramaze kumenya iki ni cyiza iki ni kibi urabona na Yobu yagendeye muri ayo mategeko sinzareba umugore w'abandi sinzarenganya umukozi urumva kandi amategeko ya Mose ntabwo yari bwa kaboyo nuko ngo rero ayo mategeko yo kuri cyagiti niyo yari mu mutima wa Yobu akibera umucamanza akanibera umushinjacyaha urayibona ayo niyo porova ngo abataha wa mategeko ku bisate by'amabuye nabo bayafite mu mitima yabo urumva rero ko abo bose nibo bashushanywa na Hagari na Ismaeli bafite gakondo mwisi bagomba kuyigwanirira rero yego yo mwisi barayigwa ariko yazamutse akavuga ngo ariko Sara Sara niwe mama wacu ni nawe Yerusalemu yo mwijuru kuri gakondo Aburahamu yahawe niyo mpamvu Aburahamu atataye Sara nuko yabonaga rero uwo mugwa ni nako yabonaga Sara niyo mpamvu nubwo Sara atabyaraga Aburahamu atamujugunye urazi uyu munsi ari kibazo iyo ushatse hano hanze ukasanga umugore ni ingumba ushobora kuvuga ngo ntabwo nzamure ariko nzashugurika hanze hari Aburahamu rero iyo kwizera kwa Sara kutaza kuba guke ntabwo yari afite igitekerezo cyo kujya kuri Hagari yaramugumana kubera iki yaramaze kubona neza yuko uyo Sara nawe hari cyo ashushanya uriya mugwa Yerusalemu yo mwijuru Jero uri kumva neza impamvu Aburahamu uri kumva neza impamvu Imana ari ya Aburahamu Imana nyamana ari Imana ya Aburahamu uri kubyumva neza ndi kubyumva kubera ko nk'Imana yacu ubundi ni Imana ireba mu itangiriro ikageza mu iherezo iyo nko kwitegereza Aburahamu yabonaga ko ari umuntu wizera ariko noneho iza gushyiraho ikintu kitwa isezerano noneho rero iyi Imana yacu dukorera ni Imana yubahiriza isezerano yatanze ni ukuvuga ngo isezerano ngo hari ibintu bibiri itabasha kubeshyeramo indahiro n'isezerano rero yabwiye Aburahamu ati mu mahanga nihuza amahanga azagukomoka yose nzayaha umugisha rero numva yuko ku bwa Aburahamu yakomeje isezerano ry'Imana kandi noneho arangwa no kwizera gukomeye akaba ariyo mpamvu muri iryo sezerano yarikomeje kandi noneho nkuko God yaramaze kubivuga mu Bagalatiya bo bavuga yuko Hagari na Sara nyine byashushanyaga amasezerano abiri yuko hari uwabyariye ububata hakaba n'uwabyawe ku bw'isezerano nuvuga ngo hari uwabyawe nk'uko iby'umubiri bigenda noneho hakaba n'uwabyawe ku bw'isezerano ry'Imana nkumva rero ko uwabyawe n'isezerano ry'Imana ari we nyine wari w'ipriorite urumva ko hari uwabyawe ku bw'isezerano hakaba n'uwabyawe kubwo yenda twifashisha Abagalatiya 4:21 ego nadusomere asoma aho ngaho twaha nawe aba atekereza neza ahantu haba handitse kwizera muri Korowani hari ahantu uzihanditswe kwizera
kwizera guhesha gakiza Abagalatiya 4 igice cya 21 Abagalatiya 4 umurongo wa 21 avuga ngo bashaka gutwarwa n'amategeko nimumbwire ntimurano sobanukirwa n'amategeko byanditswe yuko Aburahamu yari afite abahungu babiri umwe ari w'inshoreke undi ari w'umugeni uw'inshoreke yavutse nk'uko iby'umubiri bigenda naho uw'umugeni yavutse ku bw'isezerano ry'Imana ibyo birimo umugani kuko abo bagore bameze nk'amasezerano abiri rimwe ryavuye ku musozi wa Sinai ribyarira ububata iryo niryo rigereranywa na Hagari ariwe kandi ugereranywa n'umusozi wa Sinai wo muri Arabia kandi usobanurwa ngo Yerusalemu ya none kuko iri mu bubata hamwe n'abana bayo babandi bo butaka nyine ariko Yerusalemu yo mu ijuru niyo mugeni niyo mama wa twese kuko byanditswe ngo ishime ngumba itabyara tera hejuru uvuge cyane utaramukwa kuko abana b'inyungu kazi ari benshi baruta abinkundwa kazi nuko rero bene data namwe muri abana b'isezerano nkuko Isaka yari ari yego ara kanu nashaka kongeraho eh ari abisiraheli bigeze bari abanyagi abayuda bari abatuye hariya nyine muri kira gihugu bigeze kubwira Yesu ngo turi abana ba Aburahamu hanyuma yabashubije ngo iki wapi muri abaso satana ubu kuko abana ba Aburahamu nabaye ya amen abana ba Aburahamu nabaye kuko ni bariya Ndiye mvuze ngo ni Imana ya Aburahamu. Ntabwo bavuze Imana iyo muri muza hari. Yego. Ndakumvise sasa. Niba mvuze ngo ni Imana ya Aburahamu. Ntabwo bavuze ko ari bariya. Kuko barasibo bene Aburahamu. Eh. Bara ni bene Satani. Ajaja. Akakaduwe. Nyamara mu mubiri. Mu mubiri wakomoka kuri Aburahamu. Isaka. Ari Imana yivuze ngo Imana. Ariko burya genzi njya mbona hari Aburahamu babiri. Hari Aburahamu mwene Tera. Ariko hakabaho na Aburahamu uvugwa mu Bagalatiya 5:5. Aburahamu wizeraga. Eh, buri umuntu mushya. Eh, Aburahamu mwene Tera niwe wabyaye Isaka. Eh, akaba afite mwene Tera. We. Niyo harya muri Korowani naho bavuga ko ari mwene Tera. Azari. Mwene Azari. Azari. Mwene Azari. Ubwo bagiye kuba batatu. Aburahamu bagiye kuba batatu. Eh. Yego. Yeza ashakisha ndebe niba Tera. Ari risobanura cyangwa risobanura Azari mu cyarabu. Eh. Kuko hari ukuntu Yeshua urani ni giheburayo ariko mu cyarabu ni Yasua. Ushobora gusanga rero Tera bishatse gusobanura Azari mu cyarabu simbihamije ariko nzabishakisha numve kuko aparama se abaye Azari yabarunda Aburahamu atari uwo muri Bibiliya urumva kintu kimwe navugaga ngo hari Aburahamu mwene Tera niwe wabyaye Isaka abyara Yakobo Yakobo abyara abo bagabo 12 baje guturuka mu miryango 12 ya Isiraheli. Ariko rero hari na Aburahamu wizeraga. Uyu we urubyaro rwe bibiri ivuga ngo ruzahwana n'inyenyeri zo kwijuru. Aha. Uyu mwene Tera urubyaro rwe ruzahwana n'umusenyi wo kunyanja n'isi nyine. Yego. Urayibona? Kandi kasuze nshuti yanjye Isa bin Hassan. Kiboko makafiri. Rea ndabukunda sana. Wewe uwo rero urubyaro rwe uwa Aburahamu wizeraga. Urubyaro rwe ruzabana n'inyenyeri yo kuzo kwijuru. Kandi koko Yesu yitwa inyenyeri yo mu ruturuturu. Itorero Yohana yeretswe ko rimeze nk'inyenyeri zingahe mu kiganza cya Kristo. Inyenyeri zirindwi. Urumva rero ko itorero abizera bashushanywa n'inyenyeri izo Aburahamu yabwiye ko zizangana n'urubyaro rwiwe. Umusenyi wo kunyanja abona nabanga benye benyishimayiri nahagara. Erega bene ubutaka ntago ari bari yabonye. Abasarwa butaka. Nagari bari yabonye. Kuko na ishima here n'umwana we. Nababandi yabyaranye na wa mugore noza. Baketura n'abana be. Ariko se kuki bavuga ngo Imana ngo ya Isaka.
noneho arahano ndimo gushaka sindimo kuhabona harano muri mu nibari muri Yohana nibari muri Luka havuga ngo nzakura imfura yange mu Egiputa yego ni Matayo bivuga ariko asubira mu buhanuzi bwa Hosea asubira mu buhanuzi bwa Hosea yego nzakura imfura yange mu Egiputa noneho abantu yavuga ngo nzakura imfura yange mu Egiputa bagahita bumva bari yabasanga butaka no iyavuga ngo iyavuga iyabivuga abavuga kuri Yesu ari mu buhanuzi bukomeye cyane hari ahantu kujya mu Egiputa kwa Isiraheli iyibita abisiraheli nyine nubuhanuzi buhanura Kristo kuzahungira mu Egiputa Aburahamu kujya mu Egiputa nubuhanuzi bwerekana ko Yesu azajya mu Egiputa akaba ariho azahungira naye yavuze ngo nzakura imfuranye mu Egiputa Herode amaze gupfa abavuze kuzakurayo Kristo ntabwo bavuze kuzakurayo bene Isaka kuko bene Isaka Yesu yababwiye ngo bavuge ngo turi Aburahamu arababwiye ati muri Aburahamu muri abasu Satani yego kuko kubera iki kubera ko ibyo sokora nibyo namwe mushaka gukora namwe mushaka gukora kandi Aburahamu ntiyigeze abikora kandi Aburahamu we ntiyabikora yego urumva impamvu ari abasu Satani nuko ibyo Aburahamu akora atari byo bakora niyo mpamvu ari abasu Satani urumva rero iyo tuvuze ngo ni Imana ya Aburahamu ntabwo tuba tuvuze bariya bubutaka batuye hariya hakurya muri Israheli oyoyoyoyoyo tuba tuvuze undi muntu ariwe waruvuze ngo Aburahamu wizeraga kuko kwizera ni umuntu mushya uremwa yego nica kwizera ni cyaremwe gishya ntabwo ari Aburahamu w'umubiri wo kwatera ako kanahubwo barakumvise ako kan uvuze barakumvise kwizera ko ari umuntu mushya n'umwizera basakanura urakumvise neza yuko kwizera urabona uyu munsi kwizera bisa nka sinzi ukuntu navuga mu Kinyarwanda ukuntu kwigishwa hano hanze kwizera bisa nkaho ni matière urabona ni matière yigishwa nubwo tufata ukamira ukavuga ngo ubu noneho ndizeye nyamara kwizera n'umuntu mushya nimo vuga ngo nimo vuga ngo ofete mwindi vugo twabaye abantu hari umuntu turimo utandukanye n'uyu nguyu utekereza nabi uyu muntu ntabwo ubundi ntabwo ajya cumura niyo mpamvu tuvuze ngo ntabwo tujya ducumura abantu badutera amabuye nyamara ucumura reka mvuge ucumura buriya ni Aburahamu mwene tera muri twebwe yego ni wewe nyine bayemeye kubwira ngo nashake ariko Aburahamu wizeraga yego ntibishoboka ntibishoboka kubera iki usoma ibyanditswe my challenge abatwumva mbaye challenge nibagende banshakire muri bibiliya aha ni imana yashinje Aburahamu kutizera kutizera wapi ariko ugende mu byanditswe mu nyuguti urasanga Sara abwira Aburahamu sasa urabona amaze gusaza sasa rero urashaka ko imana utayumvise muri ya mvugo yayo mu mwuko ushaka kutayumvise kangufashe ushaka ko yarakubwiye yuko muri Hagayi ariho azavuga urubyaro ko gye maze gusaza nyamara Imana yabwiye Aburahamu noir sur blanc idaciye imigani iramubwira ngo kuri Sara niho uzabyara uwo nzakomezanya nawe isezerano nguhaye nyamara ni ukuvuga ngo Sara abwira Aburahamu afate Hagari byari bihagije kumubwira ngo no wivangira Imana yambwiye ko ari wowe urumva ariko turabona kwizera kwe kubura yemera gufata umuja kazi urumva rero dusomye inyuguti Aburahamu tuvuga yuko yashidikanyije isezerano ry'Imana kandi n'Imana ye izikamubwira ngo rero kuko utumviye ijambo ryanjye nkuko yabwiye Mose kuko utagaragaje kwera kwanjye imbere ya Sara ni wowe navuganye nawe kuko utagaragaje kwera kwanjye n'imbaraga zanjye dore ibigiye kukirana ariko ntaho tubona Imana ibivuga tugiye rero mu Baroma umwuka wera arahamya ngo Aburahamu abonye isezerano ntiyashidikanishwa no kutizera urumva rero kubera iki Imana itamushinje nuko hari umuntu umushima nawe yitagaho umuntu wizera Aburahamu wizeraga Imana yabonaga yuko we adashobora kutizera adashobora gucumura ariko mwene Tera
mwene tere arashidikanyije erega gadi buriya buriya utwite yego eh utwite naho wahakana kudatwite ntabwo bikuraho ko hari kiri munda eh kwizera niba muvuga ko ari umuntu yego kandi akaba yari mu rukiryi rwa Aburahamu yego nta buryo ari kumwihakana yamwihakana gute urumva rero nicyo ntunganiraga yego yavugaga ngo kwizera buriya ni kiremwa gishya yego eh gihumeka kireba cyumva ki buriya iyo Yesu yavugaga ngo intama zange zumva ijwi ryanjye ntabwo yavugaga umubiri yavugaga uko kwizera ntabwo yavugaga kamere gufite amatwa mwumva nyamara abari munsi y'amategeko yababwiye ngo umwe ntabwo umushobora kumva ijwi ryanjye yego kandi bafite amatwi yego kubera iki batumva arega ukurugunirushye Yohana rwanda ku rwambere rwa Yohana igice cya gatatu aravuga ngo umuntu wabyawe n'Imana ntakora icyaha ndetse ntiyabasha no gukora icyaha ntabwo umuntu kandi akabuga ari ngarambe yego nuko imbuto y'Imana iguma muriwe yego nuko ngo imbuto y'Imana kwizera ni imbuto y'Imana iri mu muntu ako wabyumvise kwese idashobora gukora icyaha n'ibishoboka niko ibyo bintu uri kubyumva ndi kubyumva kuko hari abantu nyine bafashe kwizera babifata nk'igikorwa tuki imatieri yaho ngawe zamura kwizera kwawe jero ushobora kuzamura kwizera kwawe gute hari ababitandu hari ababi confusinga no kuba wavuga ngo Imana inkorera igitangaza zamura kwizera guhumirize noneho gukosantere ugahamagara amadorari ugafata nk'ibibabi by'umuvumo ukabishyira mu ikofi ukatu ibyo rero bamwe babyita kwizera ni nk'ubufindo hari abantu bafashe kwizera babikonfuzinga n'ubufindo hamagara amadorari ugafata twajyaga tubikora kera ukajya nka kanyarira wumva kirize yagukubise noneho ukabishyira mu ikofi ukavuga uti ukatura ngo bihinduke amadorari ibyo rero nibyo twitaga kwizera none se buriya iri jambo bivuga ngo umuntu yatakaje kwizera kwizera gushobora gutaka kwari mu muntu noneho kugatakara ntibibaho kukamuvamo kandi ari umuntu ntabwo kwamuvamo kandi ari umuntu kuko ni umuntu nk'uko ego yabivuze ni umuntu udapfa niwe muntu witeka dufate urugero dushimangira icyo kintu reka dufate urugero rwo kumubiri buriya uzi impamvu no mu buzima bwacu busanzwe tujya duhisha abo twabyaye cyangwa abo tuyobora impamvu tujya tubahisha amakuru rimwe na rimwe uzi impamvu tuyabahisha nuko amaze kubageramo kuyakuramo ntibishoboka niyo mpamvu duhisha amakuru kuko namenyekana fini termine urumva rero no kwizera iyo umaze kugufungura kukajyamo fini termine n'uburozi uriye budafite umuti oya ubundi kwizera nawe wumve ukuntu kwizera kwa Aburahamu kwagenze kwizera kwa Aburahamu ntiwumva ko yagiye gushaka Hagayi none se kwamuvuyemo singibyo nanjye nibyo nibazaga yaba yaragutakaje kwe oya ko yagiye gushaka Hagayi hari ahantu mwigeze mwumva Imana ihamya nyine nk'uko kandi yabivugaga ngo Aburahamu nigeze yizera cyangwa imwita umunyabyaha kubera iki kandi yagiye kuno nuko kwizera ni umuntu mushya ni imbuto y'ima kandi imbuto y'ima ijambo imbuto y'Imana ntibora niko bibiri kandi urebe Aburahamu icyaha Aburahamu yakoze reka nyita icyaha nk'umuntu naho gitandukane n'icyo Adamu yakoze yego cyane Adamu yohejwe na Eva yego ariko uwasezeranye uwavuganye n'Imana gutya imbona nk'ubone iki giti ntuza nukirya umenye ngo gupfu zapfa tu Evaraje yohejwe n'inzoka ariye rubuto ahita rupasira na Adamu n'uzo kugira ngo yari umupasiye gutyo agomba kuba yanamuhaye na revelasiyo yakuyemo muri urwo rubuto bahita barafatanya urupfu na Aburahamu nicyo kintu yakoze Imana iramwibwiriye gutya Aburahamu Sara azabyara
cumi na gatanu itangiriro umurongo wa mbere noneho Sara mukubise irindi hishurirwa hararifasha araryemeye icyaha cya Aburahamu n'icya Adamu bitandukaniye kuki Imana itabwiye Aburahamu ubwo tumviye ijambo ryanjye nukurikiza itegeko naguhaye menya ngo Imana nabimubwiye ariko tumva umwuka wera hamya ngo yizeye Imana bimuhaniriza no gukiranuka uretse nicyo Yesaya akavuga ngo Yakobo ni no bivuga ngo yizera Imana imwita inshuti ye urumva rero ko ufo gutandukanya ibintu bibiri tandukanya umurimo wa Satani mu muntu n'umurimo w'Imana mu muntu ariko ninduzana kutizera ntago uwazanye kutizera muri Sara sibyo ku ibyo Imana yavuze atari ukuri ni nabyo byaje mureva yego ntaho bitandukaniye niko bimeze uwazanye kutizera muri Sara akamubwira ko kuri we yapfuye atakibyaye yego kandi ari Imana yabivuze undi kwizera ni iki nukwemera ko ibyo Imana yavuze ari ukuri kuri point 3 nibyo ukayituvuka kandi imitekerereze mishya ikabirahindutse cyane n'uwo muntu mushya nuko avuka nukwemera ko ibyo Imana yavuze ari ukuri naho kutizera Imana nuguhamya ko ibyo Satani yavuze ari byo kuri kureza ibyo Imana yavuze hari ikintu uyu muntu mushasha wavuze kwizera urazi hari ijambo Paul avuga we yagerekezaga ku gutsindwa kuri urupfu rw'umubiri ariko reka tuyivugire mu mwuka ko niyo si twiberamo iyo Paul avuga ngo kugeza ubwo urupfu ruzamirwa n'ubugingo aha urabona kwize Satani yateye imbuto ye mu mubiri w'umuntu ariwe muntu wa kera ariko Imana nayo ntiyagiye kure nayo yateye imbuto yayo muri uwo mubiri nyine urumva kugira ngo iyi mbuto nikura ubwo bugingo bumire urupfu urupfu ruturimo rumirwa n'ubugingo niyo mpamvu rero ubu bugingo burimo wa ntibushobora gupfa kuko nibwo kwizera ntibushobora gupfa kandi bwo ntabwo bugenda bumanuka bwo bugenda buzamuka kuko ubwa Satani bugenda bumanuka bumanuka aho ubundi busangaho nyirabwo ariko ubundi nabwo bugenda buzamuka busangaho so rero uyu muntu mushasha ni nacyo nahugurira abasomyi ba Bibiliya iyo basoma isezerano rishya bajye basomera muri uwo mwuka bumve yuko Imana muri ibirimo kuvugana n'umuntu mushasha ntabwo iba irimo kuvugana n'umuntu wa kera ushatse rero gufata iby'umuntu mushasha ugende kubyaplika cyangwa kubiha umuntu wa kera ukurimo uzaswata kandi uzananirwa kuko uwo muntu wakerega nawe burimo kumuvuna we ntabwo azi kwizera ntabwo ashoboye kwizera none niba n'amategeko ya Mose yaramunaniye umuntu ayo umwuka niyo azashobora rero iyo basoma Bibiliya bene data bajye bayisoma bumva yuko ni Imana irimo kuganiriza umuntu mushasha waremewe ibyo kwera no gukiranuka gusa niyo mpamvu Yesu atinyuka akavuga ngo intama zanjye zumva ijwi ryanjye uyu yagize undi uzihamagara ntizishobora kumwumva reka nkubaze Aburahamu irindi jwi ryamuhamagara ritaba kandi uwabibona mu maso yagira ngo ibyo Sara yamubwiye yararyitabye ariko ni ukuri ko Aburahamu atigeze yitaba irindi jwi Aburahamu wizeraga ntiyigeze yitaba ijwi rya Satani rimubwira kuri nuzi kubera iki uzi ko Imana buri giri serious kuri Aburahamu cyane kugira ngo nuwo yabyaye kuri Ishimaheli yaramubwiye ngo nawe nzamuhindura yego ubwoko ariko rero jyewe biriya bintu bya Aburahamu hari ikintu mbibonyemo kabisa mbonye impamvu yitwa Imana ya Aburahamu ya Isaka na Yakobo Imana hari cyane twahereho muri Zaburi ya 33 kivuga ngo hahirwa ishyanga rifiteho Uwiteka Imana yaryo rumva niba Imana iri mu ruhande rwawe niba Imana ari yawe urahirwa nyine kuko nta gihe uzaba wundi niba uri uw'Imana uri uw'Imana nanone niba uri uwa Satani uri uwa Satani urahumva neza hano Jero
ndahumva niba imana ari imana ya Aburahamu yego ntabwo ubwoba bwa kamere cyangwa se umubiri eh utinya urupfu cyangwa se kugubwa nabi cyangwa se utinya ninzara dore ko hari ukuntu yasuhukiye mu Egiputa kubera ko hari inzara yahuye nayo ikanani bo none kubera gutinya nanone kumwami ashobora kumwa nabi kubera umugore we akaba yavuga ati rwose umugore wanje umugore wanje bo akamwihakana ntabwo bituma imana itaba imana ye washwe yego jero aho hano wowe wahumvise ndahumva no kuvuga ngo buriya nkukego yavuza avuga ngo kumbuto hari ahantu hari ya muri Matayo 13 nk'umurongo wa 24 aho avuga kuri uriya mugani w'urukungu abisobanura neza kuko ubundi jambo ry'Imana riravuga ngo umuntu ni imbata y'uwo yumvira no kuvuga ngo hariya bigaragara ko we Imana yarabibye ibi bimbuto nziza ariko noneho n'umwanzi nawe abibindi none haravuga ngo bikurana ariko wagera nko kuri 37 akagenda asobanura ati wabibye n'uyu ati imbuto nziza n'abana b'ubwami noneho imbuto mbi ariyo rukungu n'abana ba Satani no kuvuga ngo imbuto y'Imana y'ibihari ariko ni imbuto ya Satani nayo ikaba ihari imbuto ya Satani bihari kamerereka ni imbuto y'Imana imbuto ya Satani ni kamerereka twibishakira kuri pasta uyu mugani tureho nk'ibintu biri hariya urukungu n'uyu muntu wa kera dufite aha kuko asa asa neza naya nirisaka ari umuntu mushu turimo reka ngo nk'urugero nimubagaratye nibatoreka imbuto z'umwuka reka nkubwire yuko mu dini ryangi gakondo ikintu bita kwihangana twe twakitaga subira twari tugifite bien cyane ahubwo kwanza nitwe twari tunagifite ahubwo kuko ushobora kwibaza ko umugabo yashobora kurongora abagore babiri babakeba bakabana bagakundana akihanganira umugabo we urumva kubera ko yigishijwe subira imirimo myiza imirimo myiza ingeso nziza jyewe uwanturaguye nakoze akisida akampagararaho telefone yanjye akayigumana abariyo nakoresha hamagara madame yari umuyisilamu kazi imvura irimo kugwa s'il vous plaît anatumiza igitenge cyo kuza kunyorosa arantwikira kugeza ubwo imodoka yaje intwara kwa muganga uko nukugira neza sukugira neza tuyiye mu mbuto z'umwuka nitubisangamo mu mbuto z'umwuka ariko muri kamere mu rukungu rusa n'amasaka agakani umva ni urukungu yesu ati rero mwibirandure reka bikurane azabitema kamere rero ibasha gukora ibyiza neza kukurura bye ku buryo ushobora kuba ngo iki ni igikorwa cy'umwuka niyo mpamvu n'abatazi ubutumwa bwiza bashobora kuba ngo ngo amadini yose asenga imana yose dusenga imana niko banavuga yumva ahubwo nyibukije agatabo kitwa Imana ya Bibiliya siyo Mana ya Korani na Yesu Kristo siyo muhanuzi Isa wo muri Korani kare ya gatabo nitubishakire hanze ngo urukungu n'amasaka nibituba niyo mpamvu icyo nkundira umunyamwuka amenye ubutumwa bwiza uzi yuko ubwe yirondora biriva ngo ntawe ubasha kumurondora ariko ubwe abasha kwiyondora akamenya ko yakoze icyiza ari urukungu rumurimo rwa gikoze kamere yakoze icyo kiza we akirondo nkoze icyiza ariko ni kamere ngigikoze yakoze iturutse mu bwenge ntabwo giturutse mu mutima uruva nicyo rero navugaga umurimo Kristo arimo gukora arimo kugenda aca ubwo rukungu muri twebwe yego none kandi ntacya rukoraho we cyakora gusa akuza wa muntu wa masaka akuza uwo muntu mushya agenda amugaburira ijambo none
ubwo bugingo bukuze bugahita bumirukungu ntirunagaragare. Eh, niyo mpamvu rero buri nshakubwira bene data, na mpamvu yo kujya kurwana n'ibyanguhangane nabyo. Ah ah, ora Paulo abwira Timoteyo, aramubwira ngo wehoho Timoteyo. Ah, urwa aramubwira ngo hungira rirya gisore tiri. Gute ukurikiza. Urugero. Kwizera. Gukiranuka. Kwera. Ni nko kuvuga ngo sasa we kusha guhangana nirari. Ahubwo we jya gukiranuka. Hindukira tu gukiranuka. Urebe gukiranuka. Mwindi vugo kwizera. Utumbire Kristo. Ari we bandi. Wowe umwirebere tu. Icyakubwira bari cyo ugendana nacyo uzasanga irari utazaho ryagiye utarize kuvuga ngo ngiye guhangana naryo. Urayibona? Hari byo ugomba kwibaza. Ngo strategy ngo uya no muri counseling hari strategy bigisha kugira ngo ukire irari ngo umva ngo niba warebaga ngo amafilme ngo gabanya urumva utuntu tumbwiye nka pana. We tumbira tumbira umusa yesi cyakubyira nkubu ibyo turimo kuvuga hano iyo urimo kubifata ukagenda ukabitekereza ukabyuza biriya bintu byakubwaga numenyaho byace bihinduka nk'umurama utumuka. Yego, urayibona? So rero icyo Kristo akora ntabwo ajya guhangana na kamere. Azi ko yayibambye kabisa. Icyo akora rero wa muntu umusha agenda amuganiriza amuganiriza ijambo rye ko ni inkota kandi ni imbaraga iyo ririmo kwinda rizamuka. Wa muntu wa kera numenyaho yari gitiye. Oya nibyo kuko uhugaburira urumva Jero iyo uhugaburira ubu turimo babiri harimo umuntu wa kera n'umuntu mucye kandi ubu wa kera niwe mukuru niwe ndese niwe Ishimayeli muzehe ni nawe watwarwaga n'amategeko Ishimayeli niwe utwarwa n'amategeko. Iyo nkunda kubwira abantu nkunda kubabwira ngo ndimo gukizwa amategeko. Kubera iki ikiza n'ikibi kiri muri njyewe cyaranyishe ku buryo mpora mu mategeko. Ariko iyo ndimo kurya ibi byo kurya by'umwuka burya amategeko arimo gutsindwa bari gutsindwa kandi arimo gutsindwa nibwo nzera imbuto zikagaragara naho ni indwara n'amategeko. Njero urumva tari cyo banga nibyo banga ubundi cyo umuntu agaburira nicyo kigira imbaraga. Hari umuzungu umwe wigeze kugira company babyita ku bettinga yarafite amasake abiri wakajya ashyira amasake hari abiri n'ibimwe ari y'umweru yayise umweru indi ari umukara noneho akajya avuga zirwane noneho uvuga ko iy'umukara itsinda yarafite amadorari agomba kumuha uvuga yuko iy'umweru itsinda akaba afite amadorari agomba kugira. Ariko muri rusange wasanga gakunda kuyabarya cyane kubera ko akenshi yashaka kitsindwa intago yayigaburiraga niwe mutwe yajyanaga hariya akagenda karwana ariko noneho yayindi y'umweru igatsindwa kubera ko amaze nk'iminsi atatayigaburira. Abandi bo ntibabimenye bo bakareba igihagararo kumbi wababiza akayabarya. Rero ni ukuvuga ngo rero ni kimwe no kuta iyo ugaburira kamere nyine kamere niyikura kurusha umwuka. Iyo betting yabaye ino hano mu Rwanda. Oya. Ibura najyaga mbibona ku mantuza mu mafilime. Nanjye nayibonye mu mafilime. Amasake rwose akarwana ariko yaje guhishura ko nyine iyo yicishaga inzara niyo yatsindwaga. Yego. Arakano nanjye kuvuga ngiye gusoma ijambo ry'Imana mu Baheburayo. Aburahamu na ndumva arimo kugenda mpishukira cyane. Aburahamu ndumva arimo kugenda mpishukira cyane kubera iki? Abantu iyo bavuga ngo bari abantu ngo ni bene Aburahamu ndatangara cyane. Barasi bene Aburahamu bumva bene Aburahamu bibiri bivuga hano mu Baheburayo kuko uweza n'abezwa bakomotse kuri imwe. Nicyo gituma adakorwa n'isoni zo kubita bene se. Ati nzabwira bene data izina ryawe nkuririmbire ishimwe hagati y'iteraniro kandi nzaba ariyo niringiye kandi ati dore ndi hano jyewe n'abana Imana yampaye. Nuko nk'uko abana bahuje umubiri n'amaraso niko nawe yahuje ibyo nabo kugira ngo urupfu rwe aruhinduze ubuso ufite ubutware bw'urupfu ari we Satani. Abo nuko abatura bahoze mu bubata bwo gutinya urupfu mu kubaho kwabo kose. Kandi rero tuzi yuko abamarayika atari we yatabaye keretse urubyaro rwa Aburahamu. Ngongo iki? Kandi tuzi yuko atari abamarayika yatabaye keretse urubyaro rwa Aburahamu. Urubyaro rwa Aburahamu ni rwo Yesu arimo kuvuga ngo nzaririmbira Imana hagati y'ishimwe. Abise sinzi ko bubise neza.
yabise bene se yongera kandi abitabana be yego abitabana be yego nakumvise bana buza abitabene se ngo niyo noneho iyo ndirimbo ya Yesu nkabambiye rero abantu uko Zaburi ni ndirimbo ya Kristo cyane nkabambiye abasomyi ba Bibiliya kuko Bibiliya yose nko tujya tuvuga ivuga umuntu umwe urumva rero Yesu yaririmbye muriza kuko akotinzi cyanzu cyo muriza biri umwanzu w'Abaheburayo kumbi ni Yesu yaririmbaga abatumva rero bamenye ko Zaburi ni ndirimbo ya Kristo ndirimbo Zaburi ni ndirimbo ya umwana w'intama ngo nzariri ngo kuko ngo niyo nzagira gute niyo nziringira yego kuko we yo mpamvu batemera Yesu bene wanyu kumva pasteur hano aririmba Yesu yararirimbye singi atanye kuririmbira muri Zaburi umva pasteur wasomye cyanzu kivuga ngo hahirwa ishyanga rifite uwitekaho imana yaryo none Yesu atubwiye ko turi bene se akanatubwira yuko turi abana be none avuze ngo nzaririmba ishimwe ryawe hagati yiteraniro ry'abana b'Imana bene se muri make niba yuko iryo shanga rigaragaye ribonetse ryiringira rifite Imana ryiringira Uwiteka kuko Yesu nibavuga ngo niyo nziringira sibyo kandi arimo kuvuga wibuke yuko harakano bibuke yuko Imana iteka ibonera abantu mu muntu Imana iteka ibonera abantu mu muntu urugero nuzi yuko avuga ngo Lewi yatanze kimwe mu icumi ari mu rukigi rwande rwaburahamu bongo nawe yatuye Melkisedeki Lewi ari mu rukigi rwaburahamu ariko mu bigaragara ni Aburahamu watuye urumva rero niba Kristo ari Adamu wa nyuma natwe ubwo ngubwo twari mu rukigi rwiwe turirimbana cyangwa twiringira Uwiteka muhindi vugo rero hahirwa ubwoko bufite Imana kandi bika vuga ngo hahirwa uwizera Uwiteka akamubera ibyiringiro uruva niba Kristo yiringiraga Imana nuko Imana yari mubereye ibyiringiro natwe tukaba muri we twiringira Imana muhindi vugo buri bwoko bufite Uwiteka Imana yabwo Imana nurwo rubyaro rwa Aburahamu yego ara hano ari jambo ryanjye hi haraba kukuweza nabezwa bakomotse kuri imwe iyihe Imana ya Aburahamu Imana uweza nabezwa bakomotse kuri imwe niyo bako Imana nayo ihindutse ibaye sokuruza wa mahanga kukuweza nabezwa bakomotse kuri uweza ni Kristo abezwa ni twebwe twakomotse kuri imwe niyo mpamvu nanjye nzaririmba niba Yesu yararirimbye nanjye nzaririmba ya Mose ngo hariya mu byahishuye 15:2 bwa indirimbo ya Mose ni y'umwana w'intama. Indirimbo ya Mose ni y'umwana w'intama. Turaririmba umwana w'intama rero. Ubu twe turaririmba y'umwana w'intama kuko yego ashobora kuba ari nk'igitero cya mbere yenda giye nkaba icya gatanu gutyo bityo. Ariko tujya kuzaririmba ni ya Mose ni y'umwana w'intama uti gute? Kuko ya Mose nitubwira ko turabanyabyaha. Noneho ya Kristo nitubwira ngo mwaratsindishirije uruva ruri imbere y'Imana tuba dufite ishimwe rivuga ngo turagushima ko nubwo twari abanyabyaha ariko urakoze ko watugize kuba abana kuba twari abanyabyaha iyo ni indirimbo ya Mose ariko ubwo tuzasohora hariya iyo umwana w'intama niza biri hejuru kuko tuzatuma kuririmba igihwanye n'icyo twagizwe cyo hari ndi mpamvu rero tumanzari na Mose buriya ajya aba umucunguzi avana abisiraheli mu bubata bwo kwa farao nawe bakambuka Yorodani buriya naho nyine ba Miriam batangiye kugira indirimbo z'amazamuka ariko noneho na Yesu ari ku musaraba amaze kutwambutsa ububata bwa Satani nawe mu buryo bw'umwuka nawe ubwo nyine yahise agira indirimbo
numva yenda ko yenda ku rundi ruhande yenda dushobora kubigereranya gutyo. Ariko reka mbaze ikibazo. Ndacyari kuri iki kirubyo rwa Aburahamu. Hajya utinjiye urabona bibiri ravuga ngo Mose amaze gukura yakoze ibintu bibiri. Yabonye yuko kwitwa umuhungu umukobwa wa farao atari ibyo kugundirwa rwose. Icya kabiri ajya kubabarana na Bisiraheli pana Bisiraheli n'ubwoko nako n'ubwoko na Kristo na Kristo nicyo cya kintu wavugaga ego. Imana ntabwo yabwiye Abisiraheli bave mu Egiputa, yabwiye Kristo. Nkuvuga ngo iryo shyanga rya Isiraheli Imana ibaraga Kristo. Mose yaribonagamo umuntu umwe, yabonaga Kristo. Kandi koko uziko Imana buriya ijambo rya Bibiliya ryose iyo ubibonye uyishurirwa utubona kubyanditswe byose buriya ufo kubyitondera. Yego. Uziko Imana ibwira Farao. Imana ibwira Mose ibituma kwa imutuma kwa Farao. Uziko itamubwiye ngo Abisiraheli ni imfura yanjye. Yamubwiye ngo Isiraheli ni umwana wanjye Isiraheli nk'umuntu umwe. Nyamara Isiraheli ni izina ryahawe Yakobo. Rekura umwana imfura. Noneho Hoseya yahanura avuga ngo nabwiye umwana wanjye w'imfura ave mu Egiputa. Matayo isubiramo Yesu avuye mu Egiputa. Nimva ko bari abantu bageraga kuri miliyoni ebyiri, Mose we yababonagamo umuntu umwe witwa Kristo. Nimva umwanditsi avuga ngo yabonye ko kubabaranwa na Kristo. Ariko buriya Mose nawe yabibonye kubwo kwizera. Yego. Ikibazo rero ndeka kubaza ni iki? Utinjikanani? Ni Mose mwene Amuramu. Yego. Cyangwa ni Mose wizeraga? Ni Mose. Ni mwene Amuramu. Ni mwene Amuramu. Ni wagize ati utinjikanani. Ah, utinjikanani. Utwarwa n'amategeko. Mose wizeraga yagaragaye ku musozi. Yego. Yesu yari kumwe na Eliya. Yari kumwe na Yesu. Yesu wizeraga. Mose wizeraga. We yabonanye na Eliya yagiye ku musozi. Yabonekana na Eliya. Niwe wizeraga. Ariko uziko ibintu bitangaje. Umva Mose. Mose wizera. Ni umuntu udashobora nubwo yakoze amakosa. Abantu bakabona aguye mu mubiri akagwa mu butayu. Ariko ku musozi wo kurabagirana. Ubwiza. Yarahari. Uko yari Mose wizera. Arahari tu. Niyo mpamvu nabazaga gadi twaha. Iri jambo kwizera muri Korowani ribamo. Niri ofete. Kwizera. Abizera, abizera. Hari jambo rikuzwa ngo mwebwe abemera. Vous les croyants. Ariko mukuri bemera iki? Bemera ni Imana imwe rukumbi. Ariko kwizera kuzana agakiza. Reka mbwire abatwumva ntabwo gushingiye ku Imana imwe rukumbi. Gushingiye ku byo Imana yakoze ikorera muri Kristo Yesu. Kumenya Imana rero tuyimenyera he? Tuyimenyera mu byo Kristo yakoze. Urukundo rw'Imana turumenyera ku musaraba. Kugira neza kw'Imana tukumenyera ku musaraba. Niyo mpamvu rero Yesu avuga ngo nta ubasha kuyimenya atari umwana wimenyekanishije. Kwizera rero Imana imwe rukumbi sibyo bizera ko sibyo bivuga ko wizera. Yakobo aravuga ngo n'abadayimuni ibyo barabyizera kandi bahinda umushitsi ako se barakijijwe. No, kuko batizera umurimo wo ku musaraba wa dayimuni kandi ntibashobora kuwizera. Ariko se iyo Imana icyo nuko ijambo agakiza ritanditswe telke agakiza muri Korowani. Ariko iyo usomye Korowani neza ushobora kwigishamo agakiza cyane. Nuse iyo ivuga ngo yewe Yesu nzagusohoreza igihe cyawe cyo kubaho nyuma mpuza muri wanjye kandi nshire hejuru abakwemera kuruta abatakwemera kugeza ku munsi w'imperuka. Ibyo Korowani irabivuga. Sura turi murani Isa. Iryo jambo kukuzuriza iminsi yo kubaho mu cyarabu ni tawafa. Ngisobanuye mu Gifaransa je te mettrai à mort. Nzakwica. None nkuza muri wanjye nkweze
I will make you die. Da yego. Urumva eh. No nweze nweze cyangwa mutagati nikutakase na hao wasio kuamini. Eh. Uruko abayuda baramwishe. Eh. Akose bora ko kare akagajambo nikashobora kuba karabacitse. Eh? Ubu bahita bakagoreka. Ubu tawafu bahita bari ya sense kuvuga ngo yarasinziriye. Eh. Eh muri cyo gitoti ngo Imana iramutwara. Yasinziriye iminsi 3. Ako kantu ndumva karabacitse. Kubera ko Imana ya Korani hari ukuntu ngo itigeze inihishurira niyo ntumwa yayo. Ahubwo ngo hari waruzanye igitabo Jibril. Jibril ngo aliye kuwa adui wa Jibril. Wari umwanzi wa Jibril ngo niwe wazanye icyo gitabo ku mutima wa Muhammad. Bo none icyo kintu cy'Imana Imana itihishura iyarema kwizera mu muntu kwete Imana itihishura niwe kwishakamo niwe kwishakamo niyo kwishakamo niwe kwishakamo niwe kwishakamo urabona uko Korani yubatse ni nako amategeko ya Mose yubatse. Aha. Kora eh uhembwe. Eh. Nubyica eh jehanamu. Eh. Na amategeko nubundi. Si byo nakubwiraga abatayaho kubisate byamabuye. Ari mu mutima nama. Rero umva ibisohoka mu birasa. Habunye njye nibaza ni kuki abapalestina n'abayuda baryana kandi urebye imyizerere nimwe. Ubundi bo bombi bakagombye gufatanya mu kurwanya umukristo. Ariko no bonye ariko mvuze umukristo brava simba mvuze Roma simba mvuze Roma. Oya. Ehuko uyu munsi yo tuvuze abakristo bahita bumva Roma. Oya. Oya. Turiho kuvuga abubaki abubatswe. Abangaba abubatswe uweza nabeza bakubatswe imwe. Abubatswe bakubakwa kuri Kristo. Ubi kintu mvuze. Abubatswe kuri Kristo bakubaka. Bakabakanwa na Kristo bakubakanwa abubatswe ku rufatiro bubakwa n'urufatiro yego abo nibo ba Kristo babeshejweho no kwizera uwo mwami kwize babeshejwe no kwizera urupfu no kuzuka by'umwami akaba ari bibona ko bibatunze imbere y'Imana bibabeshejeho urwo rupfu no kuzuka bidahari bakumva yuko nabo kumana batabaho abo nibo bana b'Imana nibo ba Kristo rero niba natekerezaga ko cyangwa nibwira ko abayuda n'abayisilamu kuko bose bemera Imana imwe kazi bose bari mu mategeko neza neza nibo bakagombye gufatanya kurwanya uru rubyaro rwa Aburahamu aba ba Kristo kuko mu myizerere turatandukanye pe kwa bana ba Aburahamu dutandukanye n'abayisiraeli bo ku mubiri bi Palestine yego dutandukanye n'ababarabu bahujwe n'idini y'Islam dutandukanye nabo cyane sasa bakagombye kubishuti kuko bahurira ku mana imwe kandi bose bakiyita urubyaro rwa Aburahamu bakagombye yo guhuza ahubwo bakarwanya uwo mukafiri yitwa umukristo ya pana Roma uwo mukafiri yitwa umukristo ariko igitangaje nabo ubwabo bararyana bivuga ngo rero kwemera Imana imwe pasta ntabwo ari byo byitwa kwizera Imana yita umunyagasuzuguro ngo yemwe banyagasuzuguro uwo yashaka kuvuga nishatse kuvuga abayuda none se abayuda bubakiye ku mategeko yandi Imana mwe rukumbi Yesu abise urubyaro rwa Satani none bafite amatabishuwe aravuze ngo ni sinagogi ya Satani gaho tekereza mu sinagogi ya Satani akubanga uyuwariza isabato mu sinagogi ya Satani biri wabigisha isabato mu sinagogi ya Satani nuziko Yakobo yavuze ngo abigisha ibya Mose mugende muwashake mu masinagogi ngo buri wa gatandatu buri isabato ibya Mose biravugwa ibyo bivugwa tekereza ko Yesu avuga ngo bivugiwe mu sinagogi ya Satani ntugakoreho ntugasofongereho nabyo bivugirwa mu sinagogi ya Satani wibone Satani ubivuga tekereza Satani akubwira ngo
pasifiki imana imuha umugisha turamusuhuza no yigeze vuba ngo tegeza satana ashaka kukubwira ngo ntugasambane satana akubwira ngo ubahasona nyo ukibe ntukibe sibyo byigishwa se mwisinagogi y'abayuda abayuda Yesu avuga ngo ni sinagogi ya satani kubera iki nibizera urupfu no kuzuka imana ikabita rero abanyagasuzuguro erega umva kano kantu ubwenge ubwenge bw'Imana buva ku musaraba haleluya ubwenge bw'Imana buva ku ubundi bwenge bwose butava ku musaraba nubwo abadayimoni niko bibiri bivuga ibyo abakorino ba mbere mu gice cya mbere guhera ku rwa 18 ubwenge buboneye buva ku musaraba nibwo bwenge nibwo bwenge bw'Imana ni nazo mbaraga z'Imana ni nabwo bwenge bw'Imana ku musaraba hari hapfira ibivuga yego aho ubwo bupfubwe bibwirizwa aho hari ubupfubwe bibwirizwa niho hari ubwenge bw'Imana ibyo rero nicyo bituma abayisilamu badakizwa kubera ko batemera ibyo byo ku musaraba aho nibatanga rero barimbuka nibatangare barimbuka yego jero koresha ubusazi bwiyogeza butumwa niko muri Bibiliya ntagatifu bivuga ibyo rero ubwo urumba bisiramu bo ntibabikoze kandi mana umuntu utemera umusaraba mana nta kintu yiringiye kubera iki ku musaraba ibintu byahakorewe mana hari imbaraga z'Imana nanjye narazibonye umuntu wazigezeho niba uzihamya kuko yazibonye ariko Imana kukubwira ngo ndakubabariye ibyaha byawe n'ibicumuro byawe sinzabyibuka ukundi byabera heza yego ego wa kera turarangizanye je birarangiye byahabye n'ubugome bye n'ibicumuro byose sinzabyibuka ukundi aho ngaho uwo muntu abararangiye icyakabiri n'ubuvume yazaniwe no kutubahiriza amategeko nabwo mukujeho kubamba ku munsi urwandiko rw'imihango rwa muregaga dere ngo ururiye ndarubambye ibintu byose irabamba nabo badahimbura mujya umujya ku deliverisha ngo yarabahemuye ku mugaragaro anabivuga hejuru akoresheje iki umusaraba iby'Imana byose yego akoresheje umusaraba aribwo bwenge aribwo bwanje reka mbabwire rero kirukana abadayimoni yego ngo abizera bazirukana abadayimoni none tugatekereza yuko ari kugenda ukabarambika bigaza ukabwa mu izina rya Yesu muvemo reka mbabwire rero ikirukana abadayimoni rero ni abahemuye hejuru y'umusaraba ku bw'umusaraba umusaraba si bwo bwenge bw'Imana okay shakubwira ikirukana abadayimoni ntabwo ari kuvuga mu izina rya Yesu ahubwo no kwakira ubwenge bw'Imana nicyo kirukana abadayimoni ubwo bwenge bw'abadayimoni buzakuvamo ni wakira ubwenge bw'Imana ngiyo deliverance ngukuru igitangaza Yesu mwami yakoze urumva igitangaza Yesu yakoze kumusaraba umwanditsi wa Zaburi ya 59 umurongo wa 17 watari ko jeweho nzaririmba imbaraga zawe kuko wambereye gihome kirekire kinkingira mu gitondo nzaririmbisha imbabazi zawe ijwi rirenga n'ubuhungiro ku munsi w'amakuba yanjye Imana ishimwe uwo ni Kristo uri mukuru hariya ku musaraba niho Yesu yavugiye ngo byose birangiye hariya nta gisigaye kidakubiswe hasi munyemerere turangize kuri ndimba 69 nirangi mite subira mu kazi n'amasaha arageze ariko navugaga n'Imana yari yarabuze urubyaro ariko rimwe ibwira umuhanuzi aravuga ngo ishime wangumba.